Turi mu Nzove ku kibuga cya Rayon Sports cyangwa se Nzove Stadium akaba ariho kuri uyu wa kane twaje mu myitozo ikipe ya Rayon Sports ikomeje kwitegura umwaka wa shampiyona muri rusange ariko by'umwihariko ikaba iri kwitegura umukino wa gishuti ifitanye na Gorilla ku munsi wo kuwa gatandatu tariki 22 saa 9 n'igice kuri Kigali Pele Stadium. Ni imyitozo ya mbere kubasore babiri bashya niwo bita Prince Elanga rutahizamu umukongomani baherutse kugura muri Vita Club akaba yitabira imyitozo ya mbere ariko ku rundi ruhande ari na kapiteni w'igihe kinini Haruna Niyonzima kapiteni w'ikipe y'igihugu nawe akaba yitabiriye iyi myitozo. Ni imyitozo navuga kuri uyu wa kane mbere na mbere yitabiriwe n'abafana ubona ko barimo kabisa mu by'ukuri baje bafite morale yo kwakira Niyonzima Haruna ndetse na Elanga cyane ko abandi bo babanjije kubabona umuntu avuga nk'abahumbarenga n'abandi bose bo bakaba barabanye undi muntu. Ni imyitozo kandi yanitabiriwe n'abayobozi ba Rayon Sports birumvikana perezida wayo ku ikubitiro wa Yejo Jean Fidel nk'uko mumubona nawe akaba yitabiriye imyitozo ari kumwe n'umunyamabanga w'ikipe SG namenye Patrick ndetse nangaba ushinzwe itangazamakuru n'abandi bantu bagiye batandukanye n'abanyamakuru n'abafana bose bakaba bitabiriye imyitozo. Mu by'ukuri ni imyitozo yakozwe n'abakinnyi 27 na 7 barimo abashoboka bose abahari bose kabisa barahari nakubwira yuko we Haruna Niyonzima ku ikubitiro warahari wanakiriwe n'abafana benshi cyane akaba ari Sefwe amaziminsi yombarenga bose barahari ndetse na rutayizamu Prince Elanga nawe akaba yagaragaye muri imyitozo ndetse na Ishimwe Fisto na ba Power Play bose kabisa umona ko abasore b'ikipe ya Rayon Sports bose bahari ikipe ikabikomeje kwitoza inamenyera ariko indi nkuru ikindi wamenya nuko imyitozo yatangiwe uyu umusore w'umurundi ndavuga Haruna Majaliwa yatangiye imyitozo ariko igeze hagati aza kugongana na mugenzi we asa nk'umutonika uko bigaragara murabizi ko yaramaze igihe kinini cyane yaravunitse imvune yarafite rero akaba ari uyu mutsi wo kugatsinsino uzwi nka Tando Dashir akaba rero uyu murundi ngo ni Haruna Majaliwa nawe rero akaba yagize ikibazo cy'imvune ye wasohoka no mu kibuga akaba yicaye hanze akaba atakomeje imyitozo ubona ko kukaguru k'ibumoso niho bigaragara yuko basa nk'abamutonetse kuri amutse ku gatsinsiro bamushyireho amaspradara cyangwa se bigerageza gufata imitsi mu gake akaba ari byo bamushyizeho ubona ko bishoboka ko rwose imvune itari yakira. Undi musore newe uri hanze ni Kanamugire Roger nawe nabwo yakoranye n'abandi ndi kumubona rwose yariye yicaye ariya muri twatuzu twabasimbura. Ikindi ni imyitozo ikakaye cyane yatunguye abantu iri guhabwa abanyezamu iri gutangwa n'umutoza w'abanyezamu mushya Mazimaka Andre wanabaye muri ikipe ye wanaherukamo 2019 ubwo begukanaga igikombe cya shampiyona ari nacyo Rayon Sports iheruka. Mazimaka Andre rero ubona ko ni umutoza uri gutanga imyitozo ikakaye cyane ku banyezamu ubwo ndavuga aka ndimu ndiyari nkavuga ndi kuri yo pasiye baguze mu ikipe y'Amagaju ndetse n'umwana mutoya cyane bazamuye w'imyaka 16 umusore nawe muremure ubona ko afite taye mu by'ukuri abandi bose bo ni imyitozo kandi nakubwira yuko bamwe mu bakinnyi b'impressionnyi abafana ndakubwira yuko nka ndayishimiye Rishari bakuye muri Muhazi ni umwe mu bakinnyi bakomeje kwishimirwa n'abareyo bari hano mu Nzove n'abandi basore bose ubona ko mu by'ukuri ni ikipe ifite ubushake iri tayari ubona ko yiteguye kuba
yakora ariko ku rundi ruhande ikindi wamenya nuko urareba ugasanga uwo bita Serumugo ari ukina kabiri bona ko rwose afite akazi gakomeye cyane kuko usibye no kuba umbarenga yaraje ariko urabona ko nagari ya 100% urabona ko atari gushamburiya rwose imvugo y'abasportifu ko akunda kubivuga ngo gushamburiya nibyo ngibyo rero nabankubwiye ingi n'imyitozo abaye kuwa kane mwibutsa ko Rayon Sports irakina umukino wayo wa mbere wa gishuti w'uyu mwaka ikina n'ikipe ya Gorilla kuwa gatandatu saa 9 n'igice kuri Kigali Pele Stadium bakina n'ikipe ya Gorilla ubu rero natwe ibindi bwo waza kubisanga muri video zacu zikurikira kuma interview agiye atandukanye n'abakinnyi yewe n'abayobozi n'ibidukundira murabizi ko nacyo twabima tugifite iyingi ni Je Sport wegumana natwe amakuru yizewe akugeraho kugiye kandi byose rwose utagira icyo ubura ubisanga kuri Je Sport reka mubwiye ni dusubire mu biganiro byacu by'ubutaha ibihe byiza cyane Zinamba.